Nongeye kubasuhuza, nongeye kubashimira mwese dukomeza kubana umunsi kuni narimba kumbuye cyane. Hari hasize amasaha menshi, amasaha ntabwo ari make, yani amasaha agira kuri atandatu tutagaruka kubana namwe kugira ngo tubagezeho update zigezweho. Ariko twaje twagarutse n'amakuru rero tubazaniye menshi menshi mu muzingo w'amakuru arimo kugenda avuga mu mupira uwo mu Rwanda impande zose. Tugira manduka kubyira ngo se harimo haravugwamo ayahe makuru. Yemerera umwanya nk'uyu nguyu twinjirane muri equipe ya Rayon Sport turebere hamwe ibirimo biravugwamo. Iyi equipe ifite amakuru menshi kandi agiye atandukanye yo kuba nkuvira imuzi n'imuzingo mbere yuko bakina derby. Mbere ya derby yabatijwe izina rya Demir Corrine cyangwa se 1000 Hills, imisozi igihumbi, niko yaje kuba ibatizwa mbere yuko akinwa uyu mukino. Amagambo ni menshi, ni menshi, ariko twembe turaje twibande ku makuru arimo aravugwa muri aya ma equipe yombi. Rayon Sport Apr Football Club kigendanye n'umusifuzi, murabizi ko mu minsi yasize rwose mu myaka yasize Rayon Sport yari yandikiye firwa fibwira ko rwose umusifuzi twagira umukiza Abdul Karim batifuza ko yakongera kubasifurira uyu mukino. Hari amakuru kuri uyu wa gatanu yakomeje kugenda cicikana cyane cyane aba Rayon nibo bayakwirakwizaga ngo twagira umukiza Abdul Karim ngashobora kuba yasimbuzwa ngo kuko Ferwafa ngo ntirasohora announcement ivuga ko aba basifuzi twabonye ngariyo bazasifura ngo uyu mukino ngo tubibone ku mbuga nkoranyambaga za Ferwafa nyine ngo yabyanonseje. Gusa amakuru yatangiye aturuka kuri TV10 yuko ngo umwe mu banyamakuru nyine antano mu munyamakuru cukumbura yaje kubona kuri email zohererejwe aya ma equipe yombi, kuko ama equipe yo yoherezwa abasifuzi imbere bakabamenya hakiri kare bazasifura iyo match. We yavuze ko nyine yagerageje akaza kumenya ko ari aba basifuzi rwose, nubwo umunyamakuru bakorana kazungu Clever we atabyumva we nawe yavuze ko bashobora guhindurwa nta wamenye kuko ntibiremezwa. Reka dukomereze tubihanga amaso. Gusa nkuza niye zimwe muri RR cyangwa se zimwe mu mikino uyu twagira umukiza Abdul aherutse gusifura ya ma equipe yombi hagati ya Sport ndetse na Apr Football Club amwe mu makosa akomeye. Ndetse murabyibuka mu kwezi kwa kane uyu mwaka ubwo yangaga igitego Police yaritsinze Apr cya gatatu hakibazwa nimba VAR yaje. Munyamakuru Akiseri Rugangura niwe wogezaga uyu mupira nawe yarabivuze ati iyi VAR iturutse hehe, rwose yavugije induru cyane kandi koko byari byo. Gusa ngiye kuba mbikuvira imuzi n'imuzingo n'igitego yigeze kwanga icyo gihe 2018 nimba nibuka neza bakamurega bakamuregesha amashusho gusa Ferwa afitesha gaciro icyo kirego ngo kuko ayo mashusho atari yafashwe n'umuterankunga wa shampiyona ariyo azamu. Yemerera ibi byose nkubyire detail pa detail z'uyu musifuzi de n'icyo gitumye nkora iyi nkuru. Gusa nanone hari andi makuru tugiye kurebera hamwe yo muri equipe ya Rayon Sport. Reka tubanze twikoze ku by'uyu musifuzi twagira umukiza Abdul Karim. Reka nkugarura inyuma tariki 27 z'ukwezi kwa 11 2022 nibwo Rayon Sport yandikiye Ferwafa rero ibamenyesha ko itifuza kongera kuzahura niri na rimwe mu kibuga n'umusifuzi twagira umukiza Abdul Karim ndetse n'uwitwa Mugabo Ari. None ubu ngubu nibo bongeye guhabwa derby. Ngusubiza inyuma nanone tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri mwaka 2018 APR yatsinze Rayon Sport mu gikombe cy'intwari bitego biri kuri kimwe. Twagira umukiza Abdul Karim niwe musifuzi wari uyoboye umukino yanze igitego cya Sarupongo cya Rayon Sport nyine irenze muri Ferwafa nyine ije kurega muri Ferwafa Rayon Sport bavuga ko amashusho atafashwe n'uwari umuterankunga mukuru ariwo azamu ikirego bagitesha agaciro. Ibyo birarangira bivugwa ko uyu musifuzi ngo yongeye kwibesha, ntago nge navuga ngo nukwiba, ngo yongeye kwibesha kuri Rayon Sport ngo yisifurira nabi ubwo yakinaga na APR murabyibuka ubwo mutsinzi Ange Jimmy yategaga ruvumbu Rayon Sport ngo ikimwa penalty murabyibuka rwose. Ibi mvuga ni byabaye tariki 26 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2022
ngo yaje gukorera Rayon Sport ngo ibintu bidasanzwe imusanze. Ku byatumye bucya yandikira Rayon Sport yandikira Ferwafa ko itifuza twagira umukiza na Mugabo Eric ndetse na Karangwa Juste ko batazongera gusifurira Rayon Sport. None ngo Ferwafa uyongeye kuyicuranga igicumu rya abasifuza igira itya yongera kubahereza uyu mukino. Uyu umutoza wari gutoza ekipe ya Rayon Sport icyo gihe tariki 27 hari ku munsi wo ku cyumweru ku isaha y'isaa 9 munsi wa 11 wa shampiyona. Ndabyibuka neza mu 2022 ugushyingo. Hari ingingo yikomye aba basifuzi twagira umukiza Abdul Karim. Ubwo yatangaga ikariti itukura kuri Ndayize Samuel. Cyo gihe byanarangiye Musanze itsinze Rayon Sport ibitego 2 ku busa. Biza gutuma Rayon Sport irakara mu buryo bukomeye cyane yandikira Ferwafa. Nanone kandi tariki 22 z'ukwezi kwa 4 2023 ngo yongeye gusifura nabi ngo ubwo yangaga igitego cya gatatu nyine polisi yatsinze APR. Yes, yongeye gukora ibisa nibyo ngibyo nari nabibabwiye kuri iyo tariki ubwo yangaga igitego cya gatatu cya Police Football Club. Ibi biza gutuma abafana baya ma equipe bamurakarira mu buryo bukomeye cyane. Ndagusubiza inyuma tariki enye z'ukwa gatatu 2022 ngo yongeye gusifurira nabi ekipe ya Kiyovu Sport mu gikombe cy'intwari. Nanone oya plutôt tariki enye z'ukwezi kwa gatatu yongeye gusifurira nabi polisi abantu bose ngo barumirwa. Nanone kandi uyu musifuzi twagira umukiza Abdul Karim abantu benshi bakunze kumushinja nyine kudaca urutabera mu kibuga gufata ku wenda akaba yafata umwanzuro musifuzi wa kane akaba yamuvuguruza nkuko byagenze yanga igitego cya polisi yari tsinze APR Football Club. Benshi bamushinja ko abogamira ku ruhande cyane cyane rwa APR. Wenda reka ibyo tubivuga ku by'umusifuzi ariko hari amakuru yavugaga ko ngo ashobora guhindurwa. Ndagira ngo nkubwire ko umusifuzi nta kindi kintu gishobora gutuma ahindurwa atarwaye cyangwa se adahuye n'ikindi kibazo cyose gishobora gutuma atagaragara ku mukino iyo Ferwafa yamaze kumutangaza. Kereka ama equipe yombi yicaye akavuga ngo impande zose nabwo kuko ntabwo ikipe imwe ishobora gutuma umusifuzi ahindurwa ntasifura umukino. Kereke impande zombi zicaye ati twebwe Rayon Sport na APR ntabwo dushaka uyu musifuzi bishobora kubaho. Nimba koko Ferwafa wo mwanzuro yafashe wo guhereza twagira umukiza Abdul Karim ndetse naba basifuzi ngiye kuba nkubwira bose bahawe gusifura uyu mukino akaba ari wo mwanzuro yafashe. Nta kindi kintu gishobora kuba cyatuma aba basifuzi badasifura uyu mukino koko nkuko Ferwafa yo ubwayo yabitangarije aya ma equipe. Ni ngurutyo bimeze ni umukino uzasifurwa n'abasifuzi harimo Ishimwe Didier, Mugabo Eric ndetse na Rurisa uzabarui umusifuzi wa kane. Ndakubwira ko twagira umukiza Abdul Karim amaze imyaka 10 irenga ari umusifuzi mpuzamahanga wa FIFA. Yabonye badge ya FIFA 2012 nimba nibuka neza. Ni ngutyo bimeze maze kugusobanurira impamvu rero uyu musifuzi adashobora kuba yahindurwa nkubwiye imwe mu mikino imwe n'imwe yagiye asifura akaza kuba yakwibesha. Kwibesha bibaho nk'umuntu ariko abantu benshi bakomeje kugenda bamutindaho. Gusa cucuri bavugaga ko ngashobora guhabwa uyu mukino ejo bivugwa ko ari uzasifura umukino wa Kiyovu Sport ndetse na Gasogi United. Reka twiyinjirire muri Team News. Hehe, Team News rwose. Muri Team News Rayon Sport irimo gukora imyitozo yayo ituje gake gake. Youssef Rabe yagarutse mana yanjye. Nyemerera ibya Team News muri Rayon tube tubiritse. Ndaza kubiharira umwanya wabyo urambuye tuze kubiganiraho aho kureka twikoze muri APR. Erdin Aisha Bubu arimo gukora imyitozo
iruti y'abandi kuko ngo bashaka kugira garuke kuri ritime y'abagenzi be kuva kirukiye malaria mukanya ndaza muzanira 11 bagomba kubanzamo dukurikije imyitozo Tayari Froger gukoresha equipe ya APR Football Club ndetse na 11 ba Rayon Sports